Yes, reka nongere mbasuhuze, mbifurize gukomeza kugira impagarike nubugingo. Iyi ni SKY TV RWANDA, njye ndi AIME FIACRE NGABONZIZA muri cya gice cy'ubuzima. Strock. Rezami, hanze aha Strock yabaye Strock. Muri iki gihe indwara nyinshi ziri guhitana abantu benshi pe, ukabona umuntu waruzi ko ari muzima yituye hasi ataye ubwenge, abantu bagatangira ngo bamuroze, abandi bagakeka izindi mpamvu nakwita ko zidashinga. Nyamara ari ubwonko bwagize ikibazo, ugasanga bwabuze amaraso, bugahagarara gukora, bityo umubiri wose ugahagarika gukora. Bitanga iherezo ry'iki? Bitanga iherezo ari ryo urupfu. Umuntu agapfa akabaho burundu bitewe no kuguhagarara kw'iki? Guhagarara kugukora k'ubwonko. Nyamara hari ibimenyetso bikuburira ko hari iki? Hari indwara iri kugusatira, indwara iri kukugera amajanja. Aha rero niyo tugiye kugarukaho. Stroke ni iki? Stroke ni indwara y'ubwonko iterwa n'uko amaraso ajya mu bwonko ahagaze kugenda cyangwa se agize impamvu yabuza kugenda nk'ibisanzwe. Uku guhagarara kw'amaraso rero gushobora guterwa no kwifunga kw'imitsi cyangwa se guturika kwayo. Icyo gihe ibyo ureba, ukugenda, ukuvuga ndetse n'uko utekereza byose birahinduka, ntibibe bikiri ku buryo busanzwe. Hari n'igihe utubwenge, uko watekerezaga, uko wagendaga, byose ntibibe bikiri muri kontrole yawe. Ibi biba rero bitewe n'uko ubwonko butabona umwuka mwiza uhagize wa oxygen ndetse n'ibibutunga, bityo uturemangingo twabwo tugatangira gupfa, ari naho gukora neza kwa twadutsi tujyana amaraso ku bwonko bihagarara kugeza ubwo ugata ubwenge ndetse n'ubwonko bukaba bwarekera gukora, ari naho icyo kibazo cy'indwara ya stroke kiba cyaturutse. Ni ibimenyetso rero byakubwira ko iyi ndwara iri kugusatira cyangwa se iri kugera amajanja. Hari ibimenyetso byinshi bishobora kukuburira ko iyi ndwara iri kugusatira. Nk'uko tubikesha urubuga rwandika ku buzima rwitwa Health Strips, inkuru yabo ifite umutwe ugira uti 5 signs to know that a stroke is coming, this may save your life, cyangwa se ibimenyetso bitanu byakwereka ko stroke nk'indwara iri kugusatira cyangwa se iri kugera amajanja. Ibyo bimenyetso rero ni ibihe? Hari kurwara umutwe udakira. Kurwara umutwe udakira ni kenshi umuntu ashobora gukora cyane cyangwa se akananirwa akarwara umutwe. Ndetse yewe umutwe ushobora no guterwa n'ubundi burwayi runaka mu mubiri umuntu ashobora kuba afite, ariko nubona uhorana umutwe udakira kandi ukabona nta mpamvu izigutera, uzagira amakenga ugane muganga. Kurwara umutwe ni ibintu bisanzwe, nibyo ukarwara umutwe kuko uri mu rusaku, kuko wakoze cyane, ariko hari igihe urwara umutwe ukabona nta mpamvu nyirizina yabiteye, utagiye muri urwo rusaku, utarwaye ikindi kintu, utarwaye indi ndwara wumva ko yagutera umutwe, bikabaho kenshi kandi umutwe udakira. Icyo gihe uzagira amakenga ugane muganga, kuko ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko iyi ndwara ya stroke yaba yatangiye kugera amajanja. Ikindi kimenyetso navuga cya kabiri ni ukugira imbaraga nkeya mu maboko ndetse no kugira ibinyamubiri. Abantu benshi hari igihe bagira imbaraga nkeya mu bice bimwe na bimwe cyangwa se bakumva utuntu tumeze nk'udushinge tujomba ndetse n'ibinyamubiri wabo. Niwumva rero bimeze gutyo, jya ugerageza kuzamura amaboko uyarenze umutwe kugira ngo urebe niba agerayo. Kugira ngo uri kumva amaboko yombi urayazamuye, uyazamuriye rimwe ugerageza kugira ngo uyarenze umutwe, biba bigoye ariko nibigerayo ni sawa. Ariko mu gihe wazamuye ayo maboko ukuboko kumwe kugahita kwimanura, ugira amakenga. Ngira ngo n'ubu ngubu wakora uwo mwitozo gatoya, ukazamura amaboko yombi cyarimwe uyarenza umutwe, ni ugira ikibazo cy'uko kuboko kumwe kugira tansiyo guhita kugwa, guhita kumanuka, icyo gihe nta kabuza uraba uri gusatirwa n'indwara ya stroke. Hari ikindi kimenyetso rero aricyo cyitwa kwitiranya ibintu. Kwitiranya ibintu, iyi ndwara iri kukugera amajanja utangira kwitiranya ibintu. Umuntu ugasanga muganira ntimwumvikana neza, aritiranya ibintu ndetse ukumva ibitekerezo atanga biterekeranye n'ikiganiro mu kuganiraho. Uramutse ubonye umuntu nk'uwo rero, uzamugira inama yo kujya kwa muganga, kuko icyo ni ikimenyetso simusiga cyerekana ko indwara stroke iri kukugera amajanja cyangwa se iri kugusatira mu minsi mike. Ikindi kimenyetso harimo ingorane mu kuvuga, kuvuga bimwe bita kudidimanga, bibaho kuri bamwe, ariko iyo wavugaga neza mu busanzwe ariko ugatangira kugenda uvuga udidimanga, ijambo ridasohoka neza, gerageza gusubiramo ayo magambo. Hari igihe umuntu adidimanga ariko bitewe n'ukuntu yavugaga cyangwa se yavugaga yihuta, ariko mu gihe udidimanze ukangera ukagerageza gusubiramo rya jambo still ugakomeza ukadidimanga, uzagira amakenga. Gerageza gusubiramo ayo magambo neza, numva bitari gukunda neza, uzamenye ko stroke iri kukugera amajanja. Uzihutire kujya hehe? Kujya kwa muganga mu maguru mashya. Ikindi kimenyetso cya gatanu hari ukutagenda neza.
ugatera intambwe ubona zitajyanye. Uwo stroke iri kugira amajanja guhuza ibintu cyangwa se coordination biratakara, ukabona umuntu aragenda nk'uwasinze ubona atera intambwe zitajyanye. Impamvu yabyo ni uko ubwonko buba butangiye kugira iki, buba butangiye kugira ikibazo. Rero nshuti twabanye muri iki kiganiro, nizere ko hari icyo mukuyemo by'umwihariko cy'ingenzi ku buzima bwanyu. Iyi ndwara ihera kugezeho, hari imiti imyimerere yagufasha kuyihashya. Mukomeze mudushyigikire, nimwe dukorera nabyo ni vuba twazabiganiraho. Ni byiza ko mu gihe ubona ko hari undi iyi nkuru yagirira akamaro wayimusharinga nawe akagerwaho n'ubu butumwa. Igitekerezo n'inyunganizi cyangwa se ikindi wumva twazakuganiriraho ubutaha, ya muri comment section down below utuganirize. Kandi ntuzuyaze gukora subscribe kugira ngo ibi n'ibindi Sky TV Rwanda igutegurira bijye bikugeraho vuba kandi byihuse. Ni AIME FIACRE NGABONZIZA, ndabashimiye.